mba numva njye mfite impano y'ubuganga kuko njye mba niyumvamo dogiteri ko nazakura akaza kuba dogiteri akazaza mvura abantu bafite indwara zo mu mutwe. Abenshi bazi ko umwana wagiye mu buhanzi aba yabaye ikirara, biba byarangiye mu ishuri abo wanyuma, ariko si byo. Ndabakunda cyane Nyagasani abenshi bajya bibaza bati ese umuziki wawe uhagaze ute? Reka nanjye nkubwire nti witeguye ni ute? wowe twiringiye twumve. Nana kuseka neza cyane. Aha reka nongere nsuhuze abakunzi ba Iwacu TV, nshimira kandi abakomeje kugenda bakora subscribe, like, share, comment, ndetse n'ibindi. Reka mbashimire cyane, mbifuriza ibihe byiza aho muri hose, haba mu Rwanda ndetse no mu mahanga. N'abatindiye rero, reka dukomeze dukurikire amarushanwa yabereye mu kigo cy'urubyiruko hano mu karere ka Huye. N'abatindiye reka dukurikire uyu mwana ugiye kuza abibwira, naho ubagezaho iki kiganiro ni Rutikanga. muraho neza, Muraho. nitwa Izirelonje Ora, mfite imyaka 7. Ufite imyaka 7. Yego, Wiga mu wa kangahe? niga mu wa 2 ku Kibondo. Mu wa 2 ku Kibondo. Nawe twabonye witabiriye amarushanwa yo kuzamura impano mu rubyiruko ndetse no mu bana bato nkawe. Yego, None wabaye wa kangahe? nabaye wa 3. Wabaye wa 3. Yego, Wakoze iki rero cyatumye uba wa 3? naririmbye neza kandi n'ababyeyi banjye bumvishe ko nabikoze. Waririmbye iyihe ndirimbo se ngo natwe turirimbire? Naririmbye mama papa. Mama papa, papa mama, babyeyi banjye reka mbaririmbire. Ndabakunda, ndabakunda, ndabakunda cyane. Papa, maman, maman, papa, mes chers parents, je vous dédie cette chanson. Je vous aime, je vous aime, je vous aime beaucoup. Ndashimira Imana yabahaye muri ababyeyi beza. Sinzabashavuza nzahora mbumvira. Mama papa, papa mama, babyeyi banjye reka mbaririmbire. Ndabakunda, ndabakunda, ndabakunda cyane. Papa, maman, maman, papa, mes chers parents, je vous dédie cette chanson. Je vous aime, je vous aime, je vous aime beaucoup. Urakoze cyane wanje. None kuba wabaye uwa 3, uwa 3. Urumva ari nk'iki bakaguhembye? Urumva ari iki ukwiye guhembwa? Bangenera kuko baranduta. Kuki se ari wowe wenyine wavuye ku ishuri ryane ku Kibondo? Kuko numvishe ari ubutumwa bukomeye. Ese abandi bana bigana bazi kuririmba se kuki bataje nabo ngo murushanwe? Hari izindi mpano zitandukanye ariko menya nabo batazigaragaza, kuko njya mbona benshi bazifite mu ishuri, uzi gushushanya, uvuga imivugo byose, n'abacuranga n'ababyina. Wowe se uretse kuririmba hari iyindi mpano ufite? Mba numva njye
mfite impano y'ubuganga kuko njye mba niyumvamo dogiteri ko nazakura akaza kuba dogiteri akazaza mvura abantu bafite indwara zo mu mutwe. ukajya uvura abantu bafite indwara zo mu mutwe. Yego, kubera iki wumva abantu bafite indwara zo mu mutwe aribo uzavura? kuko nibo bantu baba bafite indwara idakira cyane, ariko ukagerageza ukareba nimba basi yazanamo ubwenge buke nyine. noneho rero ninde washimira ugufasha mu gukora ibihangano byawe? Mbere na mbere ndashimira ababyeyi banjye n'abavandimwe banjye, kimwe n'umusaza kuko ntabwo byemewe kuvuga umuntu mukuru mu izina, n'umusaza umfasha mu ndirimbo niwe unyandikira. wowe ntabwo uramenya kwiyandikira? Ngewe nzana amagambo bakankosoraho, nimba ari n'ikintu nishe bakakinkosoreraho, ubwo iyo ndirimbo bikitwa ko ari njye wayihanze. hanyuma rero mu gihe ibihembo watsindiye bizaba bikugezeho urumva uzitwara ute? Nzishima kandi byari bintunguye, ariko nza kubona ko ari ibintu bishoboka, nakamenya ko nyine nta bwoba ugira, ugomba kumenya nyine uko bizagenda. Yego. ngaho rero gira ubutumwa uha abandi bana mungana batabashije kuza kwitabira amarushanwa nk'uko wowe wayitabiriye. Ubutumwa nabaha ni uko nimba ufite impano ntuyihererane, namwe ababyeyi muzaze mufasha abana kugira ngo impano zabo zigaragare, nabo bazakore cyane babashe kugera ku rwego ndiho. Kuba umuhanzi si bikubuza kwiga, urugero nkanjye akenshi nkunda kuba uwa mbere. urakoze cyane. Murakoze nawe. nitwa Yankuri Jariane, abenshi bamaze kumenya nka Mama Ruwanje. nawe twakubonye mu bitabiriye amarushanwa yabereye mu kigo cy'urubyiruko cy'akarere ka Huye, amarushanwa yo kuzamura impano mu rubyiruko ndetse n'abana bakiri batoya. Yego. ese wabibonye ute? tubwire uko wabibonye. Njye nubwo nakereweho gato kuko nabanje kureka ngo umwana abanze ajye ku ishuri, ariko aho nabisangiye nasanze ari ibintu byiza. Hari abana bafite impano, timu nayo yagombaga kureba abafite impano, nabonye yakoze neza cyane, nabonye byari byiza. hanyuma muri rusange dukurikije uko igikorwa cyagenze, umwana wawe harya yabaye wa kangahe? Yabaye wa gatatu. hanyuma ukimara kumva ko bakimara gutanga amanota ukumva ko umwana wabaye wa gatatu, wumvise ubaye ute muri wowe? Njyewe byanshimishije cyane kuko nk'uko mwabibonye Ruwanje niwe mwana muto wari urimo mu bitabiriye. Ruwanje afite imyaka 7 yonyine, yari ari kumwe n'abantu bakuru. Kuba rero yabonye umwanya wa gatatu byanshimishije. Ikindi ni ubwa mbere Ruwanje yitabiriye kompetisiyo nk'iyi ngiyi. Ni umuhanzi, amaze imyaka 2 mu buhanzi aririmba, afite indirimbo ze, ariko ni ubwa mbere agiye mu marushanwa. Kuba rero abonye umwanya wa gatatu mu bantu bakuru, njye biranejeje. Kandi yaravuye mu ishuri, nta mwanya wo kubitegura yabonye, mukuye mu ishuri araza muri kompetisiyo. wabonye kuba yatsinze abandi bose bari bahari kandi ari bakuru, wabonye byari bikwiye cyangwa yenda sinzi yenda uko wabibonye cyangwa? Byari bikwiye ko buriya Ruwanje nanjye ndamwubaha, nubwo ari umwana wanjye, nanjye ndi umuririmbyi, ariko buriya Ruwanje ndamwubaha mu kuririmba. Ni umwana w'umuhanga, azi kuririmba,
wenda icyo akeneye ni amahugurwa cyangwa kumenyera kujya mu bandi. Urabona ko igeze muri kompetisiyo usanga nyine yisanze mu bantu bakuru, ni ubwa mbere bibaye. Ubundi yaramenyereye gukora indirimbo ze, wenda akaba ari kumwe n'abana yatumiye yisanzuye, ariko mu bantu bakuru wabonye ko ashaka kujyamo akoba, ari nayo mpamvu ashobora kuba yabaye uwa gatatu. Yagomba no kuba n'uwa mbere, ariko kubera ari ubwa mbere agiye mu marushanwa akaba ageze mu bantu bakuru, urumva nibyo byamugoyeho. Ntekereza ko byatumye abona n'umwanya wa gatatu. Hanyuma hari benshi bamubonye mu marushanwa ariko yenda badasanzwe bamuzi nk'umuhanzi, kandi nanone uvuze ko ari umuhanzi. Yego, hari ibindi bihangano yaba afite ngo tunyuremo? Ruwanje afite ibihangano, afite indirimbo 5. Hari n'ubundi butumwa ajya agira bwo gusomera abana ibitabo. Abantu benshi bamumenye mu ndirimbo yitwa Mama Papa, isingiza ababyeyi, dusingiza nk'ababyeyi be. Bongera kumumenya mu ndirimbo yitwa Imihigo Yacu, aho avuga imihigo y'urubyiruko. Ni indirimbo zamenyekanye cyane, zikunze guca kuri televiziyo y'u Rwanda mu kiganiro Itetero n'ahandi hatandukanye, cyane ko anafite channel ye mu mazina yababwiye Izere Ruwanje Wora, niho mwasanga izo ndirimbo ze uko ari 5 n'ibyo bikorwa bindi ahakorera. Uvuze ko nawe uri umuririmbyi, rero byose birumvikana ko impano ye afite ayikomoka. Yego, nawe uratunyuriza aho gake nk'umunota umwe cyangwa amasegonda areba kandi turirimbira. se ntuntunguye nirijwi wumva riri gukorora. Ntabwo umuhanzi ujya kumurwa igihe cyose arura. Umunsi naje nk'umubyeyi, none nanjye singira umuhanzi. Wari umubyeyi mu marushanwa ariko hano turi mu kiganiro. Okay. Ushaka rero kumva usangize n'abakurikiye iki kiganiro aho impano yayikura. Yego. Nk'umuririmbyi ndirimba muri korali Ijuru, ngiye ndirimba muri korali, nubwo ijwi ritameze neza ariko reka ngerageze. Ariko reka ndirimbe ku gisabisha. Hari igisabisha abantu benshi bamenyeyemo cyane, nigeze kurimbana na Ruwanje kuri YouTube kiriho abantu bakunda. Reka bari ko ndirimba akantu gatoya kugira ngo ndabamenye n'uwo ari we, ko bajya bambonana na Ruwanje. Nyagasani Mana yacu, soko y'imbabazi, ni wowe twiringiye twumve. Hanyuma Mama Ruwanje, Karame. ni ubuhe butumwa wasangiza ababyeyi batemerera abana babo kwitabira amarushanwa cyangwa se kugaragara mu bikorwa by'ubuhanzi? Ni ubuhe butumwa wabagezaho? Mbabane mbanze nshimire kuko nishimye cyane uyu munsi. Mbanje gushimira ubuyobozi bw'akarere ka Huye. Ni ibintu nari maranye iminsi nifuza, nkajya mpora nibaza ko ngira Ruwanje ubuhanzi bafite imyaka 7, yabutangiye afite imyaka 5. Nkahora nibaza ngo kuki badatera inkunga abana bafite impano. Nkabona mu mupira abana barabankuraje bakajya gukina, ariko nkibaza ngo babana baririmba, babana bashushanya, babana bazi kubyina, kuki batajya bita ku mpano zabo. Rero ikintu cya mbere mbanje gushimira abayobozi b'akarere ka Huye, mwarakoze cyane. N'utundi turere ntabwo nzi nimba birimo, ariko natwo tubigireho guteza imbere impano z'abana. Abana bacu barashoboye, kwiga ntibibabuza guhanga, ntibibabuza kwiga, kandi guhanga ntibibabuza discipline. Mboneho n'umwanya wo kubwira ababyeyi bagenzi banjye rero no kubamara impungenge. Abenshi bazi ko umwana wagiye mu buhanzi aba yabaye ikirara, biba byarangiye mu ishuri abo wa nyuma, ariko sibyo. Nkuko Ruwanje amaze kubabwira, yiga ku Kibondo, ni umwana uzana amanota meza. Akenshi hari igihe aba uwa mbere, niyo atabaye uwa mbere aza mu myanya y'imbere, aza mu manota ari hejuru ya 95. Kandi no guhanga kwe akabibonera umwanya. Muri vakanse umwana umuha umwanya akita ku mpano ze, mu gihe cyo kwiga ukamureka akiga. Umubyeyi wese ufite impungenge ku mwana, avuga ngo umwana wanjye najya kubyina hariya, najya kuririmba azabicara mu ishuri byange, uwazacake nka Mama Ruwanje muhe ubuhamya.